Umva rero, n'ubundi mwana wanjye, urabona ndashaje, kandi urabona hano hari inka. Wavuye mu ishuri ukaza ukazahira, n'ubundi ko nzaguha inka ukajya kureba umugorera. Reka nkubwire papa, njye sinava mu ishuri uko wabigenza. Ishuri niryo rifite akamaro kenshi cyane. Ubu se ari kumara iki? Ari mara iki? Ubu se reka nkubwire, ubu ngubu abatiga urabona batabapakiye. Ubu se njye ntabwo nasigaye? Wifuza ko naba urara wenyine se? Bwo njye barafunze? Oya, oya. None se n'ubundi urataha akaba ari njye ukugaburira, ugatanga ngo ibicane. Ubundi ishuri warivuyemo ko nanjye ureba natize. Ubu ntabwo nibeshejeho, mwana wa. Igihe cyanyu ntabwo babafataga papa, ariko ubu sinava mu ishuri. Aha ngaho, none se ubwo nujya utaha ukaburara bwo bizagushimisha? Bizashimiye se? Ubu ngubu kwahira inka bizajya bituma burarara. None se wavuyemo ukaza ukahira inka n'ubundi ko nta.